Rero uvuye? Aho mvuye birakureba. Kuva ryari ugeze umuvugizi wanjye ku buryo uzajya umenya aho mvuye hose, ubona akanini uba uhazi? None se uje n'iki basi? Wenda ubwo nje noga cyangwa nje n'amaguru, birakureba. Ha, none se ubundi wigize igiki hano? Icyo nakwigira cyose nakubwiye ko nta na kimwe, nta kintu ushinzwe mu buzima bwanjye cyatuma umenya icyo nigize. Icyo nigize cyose ni akazi kanjye, ni njye bireba, ntabwo bikureba. Niwe urimo kumbwira uko? Ni njyewe wenyine urabona wometse cyangwa wowe nikoreye. None se ibyo bintu uzabyigira kugera ryari? Nzabyigira kugira ngo mbonye ko njyewe ubwanjye nkwiye guhinduka. None se uba ubona waragoramye? Nagorama, ntagorama, ni njye bireba, si bikureba. Ariko uzi ko ndi musaza wawe? Kuba uri musaza wanjye bivuze ngo umenye buri kimwe cyane nkontorore? Ngomba kumenya uvuye hehe, wajyaga hehe, wari uri kumwe nande, ugendana na bande, byose nkabimenya. Ujya kuba musaza wanjye yanyigishije inama se kugira ngo ujye umenya buri kimwe cyane? Ariko natwe si twagishije inama abandi kugira ngo tubashe kubaho? Ok, kubera ko utagishije inama niyo mpamvu buri uko nzaba ndi kose uzanyakira, naba ikirara, naba iki, naba umurokore, naba iki, byose ninjye bireba, ntabwo bikureba. None se uba ubona utarahomoye? Guhomora bimbwiye iki? Bimbwiye iki ra? None se ni wowe urimo kumbwira uko nguko? Ni njyewe. Vraiment? Waba uri musaza wanjye, imyaka undusha nanjye ndeba. Ikindi wari uko utagomba kumenya cyangwa ngo unyurire hejuru. None se nakurira hejuru koko nkora iki, ko njyewe mpagaze hano nawe ukaba uri aho ngaho, urumva nkugiye hejuru? Narakubwiye ngo sindi insina ngufi wese acaho urukoma, ahubwo wowe narugucaho. Koko se urakomeje? Nakomeza, nakomeza. Kumbuza. Kandi uri kwigira ingare. Kumbuza. Uzi ko ejo bundi cyangwa ejo uzaba urimo kunkozamo iki? Nibiba nibiza nawe tubinyine ubyiteguye. Uzi ko njyewe nditonda nkitwararika imbere yawe kugira byibura tutazagira ibintu tugonganiramo, ariko ukanga ugahagarara hejuru yanjye. Ok, niba kwitonda bikunaniye uzabireke, ureke kwitonda, naho ube umusazi tubimenye. Hari uwatwaye igihembo cyo kwitonda? Mbese hari uwatwaye igihembo cyo kwigira nabi? Cyane, nagitwara nagitwara, ko iyo ndi kuvuga nabi nibwo mba numva meze neza. We niba kuvuga neza byo biguha amahoro, ok, guma n'ibyo nanjye guma n'ibyawe, kuko ubuzima bwanjye ntibukureba nubwo ntabwo bundeba. None se basi wagiye uca bugufi ku buryo buri muntu wese abona ko byibura, ku buryo byibura buri muntu wese abona ko hari ikintu cyahindutse kuri wowe. Ni ngombwa ngo nerekane mu bantu bamenye uwo ndiwe? Njyewe mbayeho ku giti cyanjye, atari ngombwa ngo abantu bamenye. Yego, ndiho ku bwanjye no ku giti cyanjye, si imbereho abantu ngo bazabe ngo Belize ni umuntu mwiza cyangwa ni umuntu mubi. Njyewe Sisoko rero nkugira inama nka musaza wawe, dore mama wanjye yarakunze igihe ampa inshingano zo kujya amwitaho nka mushiki wanjye mutoya. Reba nk'ibicuku ubuzi uje ari uko ijoro rigucyuye. None nshimye ko uvuze ko yagusize nka musaza wanjye, yagusize nk'umujyanama wanjye. Yego. Sinkeneye abajyanama, ubuzima bwanjye mbufite mu biganza bwanjye, njye ugomba kubukontorora, bwaba bubi bwaba bwiza, njye nzabwikontorora. Niba upfa nzabyimenya, niba uba buzima nzabyimenya nabyo, ntukajye unsakuriza. Koko ndagusakurije? Utansakuriza. Ko nari nkubajije. Umuntu aba yitahiye ukaza uzamura ibigambo ngo Belize igihe utahiye nahise kirakureba. Kirakureba, genda umwana wawe. Ariko mba ngira ngo tunaganire. Nganira iki nawe? Mba ngira ngo tunaganire byibura ufate disipurine mfite. Njya kujya mbe umujangweri nkawe, disipurine yarurera. Njyewe nganira nawe akajangweri kirirwaho hamwe, nagiye mu misango, nagiye mu ki, njyewe ntabwo ari uko nteye, uko uteye nibyo wahisemo, nanjye reka nkomeze uburyo bwanjye. Nta magambo mfite yo kuvugana nkawe akajangweri katazi aho Kigali igeze gusa. None se ubwo kumenya aho Kigali igeze nibyo bituma uku nguku uri? Cyane, nahisemo ubuzima bwanjye ngomba kubamo, nawe uzahitemo ubuzima bwawe uzabamo. Ariko Njyewe njya kubangamira? Ubuzima mbayemo nibwo nshaka kugenderamo. Buri wese afite amahitamo. Se hari ubwo njya kubangamira kujya mu misa? Oya, nanjye ni nk'uko nakubangamira ngo nkubaze wiriwe, ahubwo None kuki nkubajije nawe ukaza- aho uvuye. Kuki nawe ukaza unsakuriza? Ukaza unsakuriza niba mama yarakunsigiye ufite uburenganzira bwo gutaha ukansakuriza. Oya, kukubaza. Umbaza. Mfite uburenganzira bwo kukubaza aho uvuye. Umbaza, umbaza. Yego. Wabaye umunyamakuru, usigaye ukora iyihe radiyo ngo twumve ko uzabihemberwa? Uri iki? Rero ngo ubwirwa uvayo ntubwirwa ujyayo, ibyo uzakurayo kazi yako. Ngaho karibu injira urye nahishije. Noneho berize naruha, berize naruha. Ubwo rero umujangweri nkawe utangiye kuntega iminsi. Oya, nahishije, karibu Utangiye injira, kuntega karibu iminsi. injira, ibindi turabivugira mu Ese nzu. kuba utangiye no kunca apeti, ibyo biryo watetse, reba nk'ibi bijumba watetse, urabona ko umuntu yabirya umaze no kubwira ariya magambo yose? None uragira ngo nteke iki ko aribwo bushobozi ngiye mfite? Ubushobozi ufite, mvuye no kwirira inkoko ahantu, ibijumba birya wenyine. Reba nkawe ugeze N'ubundi niwe bikwiriye. Reba nk'icyo gisuko 80,000 washyizeho, nkaho wakabizanye kugira ngo tugire ikindi kintu tubikoresha, ugiye kuyashyira ku mutwe. Unyumvire ariko.